Ikiza cy'igiti ntabwo kirinda wowe wenyine wagiteye, kirinda abo abantu benshi bari hafi aho ngaho, kuko burya igiti gifashwe neza giha umwuka abantu bane. Iyo gitemye rero hari abantu bane bajya gucuranwa n'abandi umwuka mwiza. Ibi ni ibikorwa byiza biturinda n'isuri, bigatuma damu zacu zihumeka neza kugira ngo tubashe guha abaturage amazi. Amashyamba yacu ndetse n'aya leta tukayarinda, kuko ntabwo umwuka utangwa n'amashyamba y'abaturage gusa, n'aya leta nayo atanga umwuka mwiza. Nubwo amashyamba y'abaturage ariyo menshi, aya leta akaba makeya, ariko byose tugomba kubirinda kugira ngo biturinde, biduhe umwuka mwiza. Ujya ushaka kumenya agaciro k'umwuka, ujye ujya mu bitaro ubaze uwawubuze, cyangwa se ujye mu bitaro urebe umuntu bari gupompa baha umwuka, nibwo uzasubira inyuma ukavuga uti cya giti ngomba kukirinda. Kuba ahangaha harimo guterwa ibi biti bizadufasha kuturindira damu yacu, ntabwo izabasha gusiba, izabasha kugira ubusugire, kandi n'ibidukikije nk'ibi ngibi n'ibiti bibasha gutanga umwuka mwiza, natwe uwo mwuka uzajya utugeraho tuzajya tuba turimo guhinga hariya hepfo.